arazikurikirana gutyo Tareke. N'umuntu umaze imyaka myinshi mu kipe ya Pere Football Club. Si kintu icyo ari cyo cyose kibonetse kiri aho ngaho cyatuma abantu bajya muri position yo gutakaza elema nk'iyi mu kipe ya Pere Football Club. Trust me. Cyane. Sinzi cyane turi ku cyumba kimwe. Bivuze ngo harimo ikintu kidasanzwe cyari kibaye cyangwa se cyabaye that time. Eh, ngo natwe rero dufite inkuru. Yitwa APR. APR Football Club bimeze bite? Impinduka ngo ziri ku rundi rwego. Numva rero twakwinjirira tukaganira byibuze mu gihe gihagije rwose tuganira kuri ikipe ya APR Football Club. Turi kujya tugana rero none sasa kuri iyo myonyirizina. Uyu mugabo tukaduhere kuri wari wa director technique Nzatseri Serite Imana tujyana kuri ndanda hanyuma bamujyana muri academy nkuko bivuze. Okay, ndanda niyo twe tugeze kugira ngo dukomeze sasa twihuta cyane kugira ngo ingingo tunayisoze. Ndanda nawe yaje kubwirwa ko muri equipe nkuru nta mwanya we ugihari, nawe agomba kujya mu bato mu academy. Nawe agomba kujya gutoza abagurutyaza bazaba mu academy. Yego, na agomba rwose kuba ubu agomba kuba akorana na Ngabo Albert. Urumva? By the way, ko tukino kuri ndanda yabura hagi haboneka n'izindi kese nyinshi yaba abakinnyi batamwishimiye. Kuko urumva abakinnyi akenshi bibona muri wa muntu eme niba dukorana hano tuba dushaka ngo tube friendly, sibyo? Tube inshuti. So, ariko niba dukorana hano twasohoka tukavuga ibintu ejo tukabisanga mu buyobozi, batanye nyine batanye nabo gusa n'abatamwishimira bitewe nyine nuko kuntu nyine ibintu bibaye byose already bibatanga no kugera mu buyobozi. So birangira nyine na ndanda nawe agomba kuba ava muri equipe nkuru burana namakuru namenye. Dimanche ubwo afana CDS yaganiraga n'abakozi ba APR, umuntu witwa Ndanda n'umuntu witwa Thierry bagaragayeyo. Abarebyera aravuga ati murakora iki ku mutari mu kazi mwoherejwe? Ntago umukiri bari bitabiri. Yego, ntago umukiri abakozi b'ikipe nkuru. Ye, umuntu witwa Thierry we abantu banabonye n'amafoto yejo ni mugoroba. Yahise ajya mu yaravunitse ariko mbaga ariko yahise ajya mu myitozo na Ngabo Albert. Cyrit mana yaravunitse. Yaravunitse. Afande CDS yaramuhete bite byawe kuri hano. Kuri hano. Kandi abana bagiye gukora ati. Urumva nkubwira ngo bano bagabo. Nyine bano bagabo. Urumva ubone bakubwira ko Dimanche yaje nta mikino afite. Urumva? Ari straight nta bintu byo guca pembere cyangwa se byo kugira. So undi muntu rero nawe weretswe navuga weretswe umuryango bamwita Macarista. Breaking news. Macarista. Man. Akorero, I'm sorry. Nime Macarista abantu ku bantu batamuzi. No abantu bamuzi nk'umufana kurenza ko bamuzi akora ikindi kintu. Yego. Sefani ya Sigari hariya. Yafani ya Sigari ayivama ajya muri APR baramuzi umuntu wafanaga muri mufana afite akajerekani. Kamaze. Muzabona amashusho ye menshi akanuye donc umuntu ibantu ugira amaso manini byatari. Nge nyamuka nko kuri matches y'ubutari. Macarista ni umufana ukomeye. Jewe nibona nabyibuka ikintu nakoraga kuri Fine FM mu rukiko. Jewe kumva numva kwanze mu nzi n'imba nzara Asumani. Asumani ko izina rye nyaryo. Oya Macarista ni nickname. Ni nickname nyine ariko ni Asumani. Numva ari Asumani byo zina ry'abantu bazi bose. Reka nze mushake hano. Mwereka abantu batamuzi kuri YouTube. Urumva rero umutaramu nawe harundi mukit manager waruhari muri APR yitwa nde? Utari Tupake se? Utari Tupake. Ubu APR afite abakit manager bagera kuri batatu. Avuga ati nta mpamvu yo kudu dore ngiyi foto ye. Oya kandi muzi nyine. Oya iyo warugiye kuzana hari indi foto nziza apani yo ngiyi. Oya nini sawa ntari ariko reka. Urumva? Ndaziza nazombe. Uravuga iyi? Banzu crossing ku kaboro. Eh yo ngiyi. Oya cha. Ndese ntiyari umufana kweri? Urashaka iri shiro? Ndese ntiyari umufana wa IP? Sinako n'undi aracyari umufana wa APR. Ndese ko atarabitangaza.
Uwe ni ndanda. Uwe ni makarista. Uwe ni makarista. Tayara, wameze neza cyane. Uwe ni Asuman. Asuman, urumva. Nyine baricaye baresanga nta mpamvu yo kwikipe igira aba kit manager batatu. Rero basanga uwitwa Tupac kuri bibiraye ntagakorwa. Tupac none oya ndaza kubwira impamvu. Urumva? Ndaje ndakubwira impamvu reka mande nereka abantu. Witwa Makarista. Witwa Makarista? Eh. Mande nereka abantu witwa Makarista kabisa. Urumva? Witwa Makarista? Urumva? Ubwo abari kuri YouTube yacu. Abari kuri YouTube yacu. Aha ngaha abari kumureba kuri YouTube hano. Yari kit manager. Urabibona? Aha ngaha yari kit manager. Nyine yaramaze kujya muri equipe nka kit manager. Nono sasa aha ngaha yindi mubonye. Iyi ngi mureba. Yari umufana. Urumva? Aha. Reka mbikore gutya. Bamwita Nuhu Asman. Reka mbikore gutya. Uyu ni Makarista. Breaking news. Confirmed yashimiwe. Cyane rwose amakuru aturuka iki. Bamushimiye akazi keza yakoze mu ikipe twa PL Football Club. Ariko ngira ngo bino byose nta gitunganye ngira ngo bino bintu byose nari narabikubwiyeme. Kuri YouTube ngira ngo aha baracyari kubona ifoto ari kit manager kuri YouTube. Mukanya gato muraje murebe ni yari umufana murahita mumwibuka rwose. Stade we n'umuntu bita wa mufana w'iki w'umusanze twa nde. Ngaundi ndamuzi cyangirange. Cyangirange. Bara nibo bantu buri capable yo gufata stade bagatwika bakamena batwebwe stade turijegeje byanyaka. Dere n'ubwo bita Makarista. Cyangwa se Asman. Uyu nguyu nayo kuza mu ikipe twa PL Football Club nayo no kubica pembeni birasa n'ibyo ngibyo kwa rukutizera umuntu bita Tupac bitewe nuko baziko Tupac ari inshuti bikomeye n'umuntu Adil Elad Mohamed akaba inshuti donc akaba inshuti na team manager uriya Mija Jean Paul ofete nawe abantu bikangaga ko ari umuntu ushobora kuba yatanga information hari aho byageze ikipe ya PL ikagije muri match runaka Tupac agasiga cyane rwose. Uyu Tupac abantu batamwibuka neza nimba mwibuka kit manager mu ikipe ya PL Football Club iyo APR atsindaga match umuntu wazaga wiruka wa mbere bagiye mu bafana cyane agahobera umuntu wita Adil Elad Mohamed bakagenda nafite bibiliya mu ntoki uyu Tupac buriya Tupac buriya nawe mu rona ibintu by'amayekipe ibintu by'amayekipe habamo utuntu twinshi abantu bakwiye kumenya buriya hari ibintu bifunyire muri champion by'utuntu twashamura shamura kabivuge gutyo bakavuga ati kipe ikajije gutya yateguye match urumva ati nimwe mwakavuga mu tuntu tudukondisiyo biravugwa mu mpira naga ari kuvuga ngo ni ibintu bishya urumva bakubwira ko uwitwa Tupac yo rana nka match y'ubutare reka mvuge mvuge buriya abantu bari byitayeho nibo babibona sinzi kwiyo image yaboneka Macha uja hape na Rayon Sport. Kuri finali, igikombe cy'amahoro i Butare. Urayibuka? Ndayibuka. Abana baruga kwanza nange gutinya kubivuga kandi ari ibimenyetso simusiga abantu wa Rwanda kuri bande tushe. Cyane. Reka nkubwire rero buri. Ngo hari kondisiyo. Bitewe na abantu bakora ama match witwa Denine njye numva bitego ni bamoromoro. Mutangazaji tunamusuhuza cyane bara rukuntu ngo ajya bametiriza cyane bara abantu. Umuntu wari wakoze match ya APR none urakoze match ya Lyon Sport bari babahaye condition imwe yuko umuntu ikipe iri buze kuza kugeza umupira bwa mbere mu kibuga baro urumva ariyo buze kuza gutsinda match azabona bya bintu byo kuvuga ngo abantu bamenye amazi bira bintu abantu barabica pembeni bakitanukira n'ibyo ariko ibintu biravugwa birahari biraba urumva ejo kuri match ya Gure ndetse n'ikipe ya Rayon Sport ntabwo abantu ntabwo babyitayeho muzasubiza inyuma muri amashusho kwanza nako kuri match itangira kandi mbikwereka hano mu mashusho ndumva ejo twari tuyafite urumva kandi nkwereke nk'akantu rwose Kirango urumuri ana y'amasho turimo tugaruka n'uburyo Makarista yageze muri APR. Oya nende kukubwira ngo ngira ngo mbite mbihuza n'ibyo bintu bindi byuko iyo uwo munsi kuri iyo nshuro. Uyo mutara mutatu Tupac.
ibana yarasohotse nyanyagira yihuta cyane agomba kugera mu kibuga gatereka amabaro ngaka undi mutaramu wo mu nzovu ijya nkunda ni Saidi ibintu nk'ibyo ngibyo abona ko amutanze mu kibuga birangiye agize kuri bone tushere ijugunye ataragira ano no bari kiduda mu kibuga ubuntu twese turi kumwe n'icyaje muri media mu ryaje urumva njyewe nawe mfite amakuru nese mpamagara twe mutangaza ati ndamwe nese ko mbonye kana ko bitangira arambwira ati bacira rangi mutangaza ati arambwira ati macira rangi yari gutitira rwaye gera rwaye Osman ari gufana ari kuri stade muri stade uyu abantu bagize ngo macira rangi yewe turangiye gasongera turangije ariko ibyo ni bivugwa mu mpira ni bivugwa mu mpira nani wihuriye na reality wenda cyangwa se wanasanga na wamenya ariko ni gushaka kukubwira yuko uwitwa Tupac ari umuntu uzi detail nyinshi uzi ikipe ya APR Football Club ariko abantu nyine Steve nawe bamufataga muri uwo mujyi wo kumwikanga ko yatanga amakuru ku buyobozi bwabanjirije ubuhari amakuru avuga ko uyu mutaramu aza muri APR ya ni hano mutaramu yasimbuye yitwa birukanye yitwa Steven niba ari Steven ya Steven w'inzobe witonda cyane ndamuzi uriya ngo yagiranye ikibazo n'umuntu yitwa team manager Nazinda rero ahita ni nayo ngo amwirukaniye rwose yambwiye ati ntuzagaruke ntuzagaruke bahita bazanamo Makarista ngira ngo mu ubwo ugendeye ku bantu baje kuri iyo komite cyangwa se bazamwe na komite ya chairman hari hasigaye abatoza baje jo bundi ndetse n'ushinzwe navuga ushinzwe media witwa Claire Umutoni ari imaje ndi kubura urumva ari imaje ntanu yatambutse kuri YouTube live niko ni imaje tuzuye ndashaka imaje abantu basohoka mu kibuga urumva hari umuntu wayindusha mace ejo mace gure ndetse n'ikipe ya Sport akaba imaje nshaka kukwereka mane ndakumenyesha ko habaye ikibazo gikomeye cyane sinzi abantu barabyitegereje umuntu twabugingo akimara yanze kwinjira mu kibuga oya hari umukinnyi gure yarabarnye yanga kwinjira na bugingo aranga oya Yana itangura mu nkweto n'imyenda byose ngira kuntegereze. Ni rusizi byarabaye kwitwa Ismail Mor ari team Hetenser. We no hitwa uyu mudefenseur wigeze kujya muri twara gasinya amasezerano bakaita bamwe ati Munezero Fiston. Yo bana minota nk'ite tubantu bayikina banze kwinjira mu kibuga bose. Ibintu bira mu mpira wacu. Njewe ugingo yanze kwinjira mu kibuga. Bura uzabaze nk'inshuti yawe. Ya indi ya gutyo. Bazakubwira buri ngo iriya match saa 9 kugera saa 10 ngo mu kibuga hari wari umuriro oya ariko sha wewe uhamagara baraje bararekarama inkweto zirashyushye turapfuye turashize bira ubushyo bwe buri muri mirira muri saa 9 saa 10 umuntu se cyambere ariko sha Kamatsya gorira batsindira Sport ibitego bitatu ndayibuka bakuye mu ruvumba soka shiba imana ko mamashi Rayon Sport bayitsinze harya ngo yumvaga yikureye ahetse toni mu bitugu twigendere warukomeje kwanza ubwo narivuze yuko Tupac ari umuntu umetiriza cyane ibintu bya APR byatunguranye kumva ko haziyo Makarista abantu bari basanzwe bazi nk'umufana mutaramo ariko bavuga ati bashaka kuba yarabaye hakurya iri igihe kinini cyane wenda ufite n'ukuntu ari n'ishuti ari that closed n'ubuyobozi bw'ikipe ya APR buhari ashaka kuba ariyo mpamvu kwa kumva ngo reka dushakire umuntu aka espace ibintu bigende neza ubwo Makarista nawe aragiye ubwo awari gukomeza kubasiga nawe vuga nti kuba ari basigaye hari hasigaye abatoza ari umutoza mukuru umwungiriza video analyst ngira ngo na ntuza n'uyu mutaramu unubushinzwe nyine mu fitness coach urumva undi warusigaye ni Claire wo muri media amakuru ya nyuma mperuka Claire ukoresha social media z'ikipe ya APR Football Club. Yego, amakuru ya nyuma mperuka nuko nawe hejuru ya 90 ari mu agomba gusoka muri APR. Mushiki wacu. Aragaruka kuri mikoro. Ugaragaruka. Azeta umwakazi. Claire ni umuhanga. Claire ni umuhanga. Urumva njyewe njyewe hari nyine nari maze iminsi nyina namuhamagara ari ibintu nyine nshaka kumwibariza ariko ntiyitabe. Urumva nyuma nibwo naje gushakisha amakuru barambwira ngo
naye ibintu bishobora kuba bitameze neza ari mu bagomba rwose kuba basohoka muri APR ubundi ubwo hari dinye nubwo hari dwagakomeye nubwo ni hari dahubwo uri hari nawe hari ni ari umugabo ajya bavuga ariko sinibuza kumuvuga izina ngo wari ingoma zose kandi gari ingoma zose ariko reka nkubwire yeme ikintu cy'ambere buriya ikintu cy'ambere tujye tunavugisha ukuri ikintu cy'ambere gituma n'umuntu aramba mu kazi cy'ambere n'ukuri umuhanga kwazi ugashoboye icyakabiri n'ukucunga izamuryawe yego sibyo niba ukora ibintu byawe ubishoboye kandi neza ibindi ugacunga izamuryawe ewan donc icyo numva kintu gisa nk'igikomeye ni kuri mu shiki wacu Claire numva numwe mu bantu ariko bakoze akazi keza kuri social media z'ikipe ya APR kabisa cyane numwe mu bantu bakoze akazi keza cyane ubwo amakuru avuga ko nyine ntago nyafitiye gihamya nuko avuga ko no mu mwihero wa ekipu ngubu ntago yemere kugeramo nyine abagomba nyine inama iba se ntago yarahari ntago byo nabimenye ariko byanze kunze yarahari urumva amakuru avuga ko rwose ambwira niba ari byo ukora ugomba kubikorera aho uri niba ari amafoto niba ari amakuru bazajya baguhereza posting urumva apana kujya kubyifatira apana kujya nyine uturiri wa ekipe ifite umufotografi n'umuvideografa nyine ugomba kubikora ubwo nyine ibindi ni ugutegereza umuntu gufunga detail ariyo urumva happen writing urumva nyine amakuru avuga ko nyine nawe agomba ku kuba yasohoka ibindi ni ibintu bijyanye na Ismaila nako Nshimiyimana Ismail picungira ngo ku munsi w'ejo nibwo twagarutseho hano ndimo nkubwira nti ntabwo azaza uti azaza amakuru avuga ko rwose Mutaramu ntawe hari nkuko nabikubwiye Mutaramu gusa byaratekerejwe kuba yagaruka ariko nanone ndaza kubwira impamvu yabyo ibyo abantu bose bayitubwiye twese twemenye ntabwo ari ngombwa wendi icyo wamenya cyo nuko bigoye ko yagaruka muri APR nibyo ntago ari ngombwa iyo mpamvu si irenze iri sportive impamvu irenze iri sportive ntago bishobora guhita bimenyekana aho byavuye kandi ntago mbishaka poroteje suruse ariko ubwo abantu babyumve yuko yitwa Nshimiyimana Ismail Pichu bigoye ko yagaruka mu ikipe ya APR football club biragoye so ubwo nibyo ku ikipe ya APR football club rero ndatunguye cyane ariko ku rundi ruhande ntabwo ntunguwe bitewe nuko wabonaga hari ibintu byabaga ukavuga ko abantu urundi rukuntu APR wabonaga abantu basimburana ukabona nyine hari mu kintu cya complementarity cyangwa se cyo kuzuzanya reka mbivuge gutyo ariko hari ukuntu wabonaga muri kiriya gihe cya Fandershal Karasira ngewe ku ruhande ruhande ariko iyo hari igihe karakita njye nyikunda kuvuga ngo ngende ashaka ibintu byanjye ku giti cyanjye uko mbyumva mbikora uko mbyumva n'ibipfa nzabibazwe apana kuvuga ngo ngiye ngiye kudepanda ku byo abandi bando ku byo wenda by'abandi bantu bakoraga ndaje n'impozi ibyanjye n'ibikunda se bon n'ibidakunda nta bundi buryo buhari so nibyo rero twaba tuvuze ku ikipe ya APR Football Club hanyuma se imyiteguro ya match yo ku munsi w'ejo amaze bite imyiteguro ya match yo ku munsi w'ejo ubu amakuru ahari ariko witwa Jangwani Mugani ntaramera neza ndamuhamagare wumve witwa Jangwani muhamagara mutaramubaza nti namenye ko mu bakinnyi batanu baburaga ejo hazaba habura babiri gusa kugeza ubu ngubu umukinnyi utari tayari ni umukinnyi witwa Dauda Yusuf uri amakuru anavuga ko yagiye rwose muri Ghana kwivuza ko hano mu Rwanda ngo bashatse indwara barayibura undi nabonye ni umuntu witwa Ruboneka ku munsi w'ejo arimo akorera ku ruhande urumva biragoye ko match y'ejo yayikina abandi bose barahari Lamptey arimo arakora imyitozo full uyu Mutaramu Ruhanga na si nabo bameze neza cyane urumva ko rero match y'ejo ya Bugesera bayiteguye neza cyane ngira ngo nibyo ngibyo muri APR mu ikipe ya APR Football Club ubwo nibyo ngibyo match ya Bugesera abantu b'Bugesera se bari tayari cyangwa ariko nibwo ari Kigali match si kuri Kigali Pere Stadium ni Pere Stadium Bugesera ifite akazi gakomeye zira forme nabonye ikipe ya Bugesera ifite abafana ikipe ya APR bajye kureba match ya APR izayitera irayitera vibaya sana iriho Bugesera Bugesera ifite squad nziza abo bagaragaza Macartul bano bakinyi bamfashe ingabo Didier bano bakinyi ba bano ba uyu mukino Junior Didier iracyadukunda Eric
bashaka umuntu ugomba gukina muri Axis ukinana na ntuza ariko na Didi. Ukinana na ntuza n'uyu Hirwa. Hirwa Jean de Dieu. Urumva? Ibintu bya Paul mumbabarire. Njye nkimenye nzava mu rugo na Paul Bugeseresotse. Mbona ho Paul. Ebana live score. Bitunyanyagira. Ebana mvuga nti nzajya mba ndikureba match ya Pele ko ndikureba nimba hari bitego ntabaze. Urumva? Atandatu ndashaka yuko umuhungu umuvandimwe Chutino saba hari ariya. Chutino sa? Umuvandimwe we. Eh nagize. Umwita Kaneza. Ubita Kaneza Augustin. Ndashaka passe muri Median. Ntunyobye. Ndashaka kuzoga gakwaye Leonard. Apana ibintu by'aba donc uvuga ngo urakina 442. Nimba ushaka bataka babiri fata Setongo Saifi akine nk'umwataka ariko uca ku ruhande. Ufata uwo Omar. Umar Abba. Mutara mvuga ati urumva hakurya watereka nyora kwanza mtoto wa Samaka yose bataka bose gushaka bakinishiza mu bizashoba batatu. Niyo mpamvu ikipe yagize itagipfa kubona igitego abataka batatu icyarimwe. Aya ntago shora ma ekipe yose. Kandi ngo yanikaza baka ni ikipe ya Peri nk'ikipe yavuyemo ariko pe ntako bica pe mene simba n'ikipe ya Peri itsindwe imbere y'ikipe ya simbona itsindwa kabisa. Ntabwo ndi kubibona itsindwa pere. Ntabwo urimo kubibona ekipe ya Aperi itsindwa n'ikipe ya Bugesera ku munsi w'ejo. Hanyuma rero muri twagiye muri Lions. Yes, twakwinjiye muri Lions Sport ndi kubona mwuka wa derby watangiye gututumba. Biciro birajya hanze ryari kwanza ira interview. Hari ikiganiro utwe kanize sikagabajyana n'utwe ngabo Robeni. Ubundi wagombye kuba duhaye maka X-ray gato yakantu gato wenda. Nashaka se avuga kuri derby. Ndashaka kuvuga kuri derby. Niho kangomwa nizere ibindi ndumva bitatureba cyane. Abantu bayishake kuri Kigali Active Media ubundi interview se bayumve. Ariko ndashaka ko akavuga kuri by'umwihariko kuri uyu mukino ugomba gusiperensi ubu numvise atangaza ibintu bikomeye cyane. Kotsi nabonye zabaye nyinshi abantu bari ku kotsinga Kigali Active Media. Nimba uri active nyine nawe uri Kigali nakubwira iki shaka ubuntu usimbukira kwa urumva. So mugihe rero tujye kumva ngabo Robert kugira ngo tutunije no mu makuru no mu nzove abakunze ikiperensi bakwiye kuba banamenya. Reka tubahe update mu gake kuri match ziri kuba muri Fortbet. Tubabwire ko ikipe twa Atletico Madrid iri gukina yitwa Sparta Prague. Ubu tuvugana n'igitego kimwe ku busa mu gihe Slovan Bratislav n'igitego kimwe kuri kimwe gukina n'ikipe yitwa AC Milan. Ubwo abakunzi rero baya mu ikipe cyangwa abakunzi bizi match nababwira iki. Mwajya kwirebera ibintu bikagenda neza cyane muri Esperanza Motel. Muri Esperanza Motel ibintu byose bikaza kuba bigenda fresh sana nta kibazo twagiye na interview kuko nta mwanya munini dufite nashaka tukavireho rimwe hanyuma dukomoza ariko hari ibintu dukwiye kuza gukomoza mu gani. Kari kure se naho ngaho ngira ngo wakatwumvisha ibyo witwa ngabo Robeni yatangaje kuri Kigali Active Media. Abantu banakoreho subscribe rwose gire hano se turebe ko bikunda oya zana hano biyo mu rw'imisozi igihumbi ihuza ikipe ya APR n'ikipe ya Rayon Sport mu mukino muzakira kera kabaye Rwanda Premier League igemeje ko igomba kuba ku itariki 7 z'ukwezi kwa 12 muri Amahoro Stadium. Ubutumwa buraza kuba ubuhe ubutumwa nabutanze mu kwezi kwa 10 n'imwe ndumva nubwo twagombaga gukina right ibyumweru bike imbere yaho mbere yuko APR yandika nyuma yuko APR yandika ahubwo bakayibyemerera match ikongera igasubikwa ahubwo ni murimo muraba ko dukina hakiri kare bikiri kimwe ku busa ushobora kuzana gukina byarabaye bine ndababwira nti tuzaba turimo turirimba twa turirimba twacu ngo abareyowe muri wese mwapfura mwe mwembi utse ndabakumbura hakurya ku rundi ruhande ari abantu bari kuririmba ngo nta mutoza dufite ibyo bintu birashoboka birashoboka ko ibyo bizaba kuri izi tariki zirimo none rero nizere ko abantu batari buvuge ko ari ubuhanuzi igihe simpanura ahubwo ubushishozi bwanjye bushobora kunyereka ibintu bishobora kuzaba
twishimiye ko match ije ni match ya football match ya football iyo kuyitegura bisaba ku maximize kandi ukitega byose nakubwiye kwa malengo na umbwembwe je ntago ni umuhanga wabo ntago ni umuhanga wabo eh sindi bukubwiye nti dufite rutayizamu tsinda kurusha Messi umurewe umupira kamembe umupira ariko niba namwe nyine murewe umupira murabibona ko tubarusha ako bizagaragara kuri iyo tariki oya bizagaragara kuri iyo tariki nibwo wenda nibwo muzabyemera ariko gye narabibonye bamwe bakiri bawe numvise ngo bigende kigali iki bamwe bakiri bawe numvise ngo bigende bageze simbize umediateri wawo wari hataye abarose bavuga ngo niwe warokotse mu banyamahanga bose kontire yaje ngo niwe warukotsemo ugerageze wewe nawe ngo numvise ngo yafashe rutema ikirere sibi urabikurikirana wowe umunyamakuru ariko ndayirasa ndayitera ndayirusha apel ibyo nyine no gukora build up kubaka igitego wenda bagihushe ntabyo bashoboye ni gutegereza icyapel ari tumusifuzi ya Saidie wawe mu mahoro sibyo wabiza niba na ngombwa turazana VAR mu bikore nka Tanzania niba na ngombwa turazana VAR batubwire icyakirikare Tanzania niyo nabonye iriya Kariakoo bintuza akenshi sifurwa n'abasifuzi batandatu buryo hari abandi baba bari inyuma y'izamu nibyo ngibyo rero ngira ngo match ni numva nta cyane mikoro kabisa bitanga Robin arotsa pe arotsa ntaga guhagahenge ati ngo ekipe ya Peru ngo ntiri capable yo kubaka igitego ngo ni penalty ngo abayemo musaidizi none se ngo mahoro ngo ibintu byo gusaidira bizashoboka ngo ntabwo byashoboka ariko reka nkubwire rero buriya niho ahantu football ibera mbi football uravuze ngo football ko ikipe ya Peru ishobora gukora mu mpande zo kwanze rega ikipe ya Peru ntifite squad mbi nyembona ikintu kibura muri Peru ni ikintu akita nka motivation ikintu aya motivation ya Peru yayibura no ibintu ari binabwiye abafana ikipe ya Peru guhera umwaka ushize nubu ngubu babyumva babyemera sinzi impamvu inshuro zose bashakira ikibazo aho kitari muri coaching staff ubu baravuga ngo byivuze ngo na Froge wari ugize man ikipe ya APR ni ikipe imaze imyaka nk'ibiri yaraswitchinze imibereho itakiwe nk'ikipe twa APR Football Club ni muri kubona this time kuno kwitegura imatch ya Rayon Sport cyose bari kwitegura muri champion aho bigezanga ku buyobozi bwa Fandeo ikipe ya APR no ko hatangiye kugaruka muri atusha ikipe ya APR nyirizina niyo mwumbwire ntibirakomeye kanize karame birakomeye birakomeye cyane ikipe ya APR ifite ubushobozi bwo kubatsinda imatch ikipe ya Rayon Sport ifite ubushobozi Rayon Sport ikintu ifite gikomeye nemera urumva ifite iri muri winning spirit donc ifite iri mu mujyo iri mu mwuka iri hejuru iri mu mujyo wo gutsinda cyane ico ni ikintu gikomeye ni ikintu gifasha equipe iyari yo yose iri muri etankingi akenshi ibifite probability nini yo kugutsinda niko kuri urumva ikintu ikipe kuri muri mudu yo gutsinda kujya ngo ihagarare gutsinda ariko ari ikipe itwa Bayer Leverkusen no mwaka ushize ubu iri gusagura ngo iri kugusha amazuru ariko mwaka ushize kuri iri muri mudu yo gutsinda baba bizi ko kugera ku munota wa nyuma bari able yo kubagubana igitego cyose batsinda igitego cyane niko kuri ikipe ya sport yireba wareba mu dirimbo wafana buriya arukuno ari gufatirana ikipe ya pe bino bintu ni bibi abari bino ruko bafana ba pe bino byo batangira gutangaza batsinda match bakaririmba APR muri stade nani nicanye no mutara mwe si ejo undi baterandi barambwa ati niyo nanga mu ndirimbo zose rigira oya yandi yabango nka match pe warivye abasifuze urumba biriya hari ukuntu butangiye kwica mentally adversaire nibyo ni umufana ariko umufana ni umuntu ushobora ku influence kuri match buri APR ifite amahirwe akomeye ari muri ubu buryo kuba izakina izi mikino ibiri buri match imwe hari ukuntu bitakuzamurira itakugarurira ya winning mentality hari ukuntu bitaragaruka bitararyoha bitaramera neza matching ariko nk'umwe iteye Bugesera tatu ikagira gutya muri weekend gatera police ari si
bafite asigere muri weekend ubundi bakagira mu police ubundi apel ni takaze match imwe muri zingizi derby za Igor ni nacyo kintu bagomba kwita kuko ariko izi matches zose apel ni zitera gutse gutse mu furizo bizaba ari ibindi murere ifite akazi bizaba ari ibindi.